Hey guys, mwiriwe neza, mumeze neza, natwe tumeze neza, turashima Imana, turabasuhuza rero, ikindi turashimira umuntu wese wakoze subscribe. Guys, muri ab'agaciro gakomeye cyane, muri ab'ingenzi, muri abantu beza, muri imfura, Imana izajye ibaha umugisha. Rero ndasaba umuntu wese utarakora subscribe, please ndakwinginze kora subscribe kugira ngo dukomeze tubane, dukomeze twungurane ubumenyi ku tuntu dutandukanye, dukomeze twungurane ibitekerezo mu guteka, dukomeze twenjoyinga ubuzima. Nta kintu bitwaye gukora subscribe, se ko nta kiguzi bisaba. Gukanda aho hantu handitse amagambo yanditse mu ibara ry'umukara cyangwa se ry'umutuku ku bagifite YouTube za kera byanditsemo subscribe. Nta kintu bitwaye pe guys. Rero ndabasaba kugira ngo muyikore, mukomeze muduteze indi ntambwe. Uyu munsi tugiye guteka ibintu biri special. Hey! Hahiye pe! Hahiye! Tugiye gukora ibintu birenze, biryoha kandi abantu benshi batari bamenyereye. Uyu munsi tugiye guteka dodo. Murimo murazibona ko ndimo kuzitotora. Ngiye kubereka uburyo njyewe nteka dodo kandi zikaryoha cyane. Ukaba wazirya mu bishyimbo, ukaba wazirya mu nyama, ukaba wazirya uburyo butandukanye. Guys, mukomeze mukurikire ino video. Icyonzi cy'uyu munsi nimba izindi wenda nta wabonye ari ibisanzwe, nimba izindi video nakoze warabonye ari ibisanzwe, sha ayisweya ko iyi ngiyi itari bube isanzwe ku bantu benshi, kuko ndabizi nimba navuga kutabikunda, nimba navuga kutabimenya, ariko burya dodo n'inyama, kuvanga dodo n'inyama ewana. Turakomeza tubane murebe ukuntu ziba ziryoshye, ziba zifite icyanga, ziba ziryoshye pe. Kaneye kuvuga ibintu byinshi, murabizi ko ntakunda, ntago mbikunda nubwo wenda nshobora kubikora, ariko ntago nkunda gukora video ukumvamo amagambo menshi ari igihe umuntu nyine ayavuga agakotora, sibyo ra? Yes, twagiye rero, ubu turimo turatotora dodo. Ntago njyewe nzikata, njye ntago njya nzikata kubera nanga gusangamo akantu kameze gutya, nanga gusanga muri dodo akantu kameze uku, like uku. Niyo mpamvu rero njyewe nzitotora, niyo mpamvu nzitotora, utubabi tukaba turi ukwatwo, hanyuma n'ibindi bikaba biri ukwabyo. Ibindi nyine uyu nguyu urega ni umurama, uyu nguyu ni umurama. Rero kuko umuntu aba yaguze dodo agasanga zifitemo bino bintu, njyewe ndazitotora, cyane cyane ko hari igihe usanga zino dodo twaguze ku muhanda ushobora kuzisangamo ibindi biti utazi. Niyo mpamvu njyewe ntotora kamwe, biratwara umwanya, ariko niyo mpamvu ngenga ndutotora kugira ngo naza guteka n'ibintu bitari byiza cyangwa se bitemewe cyangwa nyine bibishye kwa. Guys, ubwo muri make igihe ndimo gutunganya dodo, ndimo kuzikura ku biti byazo, inyama nazo ziri ku ruhande. Inyuma nazo ziri ku ruhande, turi kuzitogosa. Kanzibereke ngizo inyama nazo twazishyizeho, zirimo zirashya, urabona zitangiye gufata
umwuka zigiye gutangira gutogota ubwo zirajya gushya twarangije gutotora izi dodo. Guys, dodo zacu rero turangije kuzitotora murabibona ko zitakiri kuntuza n'ibibabi byonyine dore utungo tutworoshye umuntu agenda atugaruramo. Nabibonye zamaze gutungana dodo zacu ubu tugiye gukurikizaho kuzironga. Ndizera atari ngombwa kubereka uburyo umuntu azironga byo ni ibisanzwe nta kidasanzwe ahubwo mureke mbabwira kandi kandi dore ibintu twakuyeho dodo zacu. Akantu nari ngiye kubabwira, mwari muzi yuko kudatunga dodo mu rugo ari ubwende bwacu. Uzi ko bino bintu ibi biti uzi ko iyo ugiye gashinga mu butaka gutya gashibuka kakera. Dodo ziroroshye kuzitera, ntago rwose kutagira dodo mu rugo ni ubwende, ntago ari uko zitagira. Iki giti kinureba ugishinga mu butaka cyangwa se mu ibase, ahantu ushobora kubona ibase ugashyiramo ibitaka, rwose birera bivamo imboga ukabona zareze. Guys rero ubundi ushatse dodo urazigira uzishorerana n'amazi, ariko njye akenshi mba nazitogoshereje amazi nkazishyiramo amazi yahiye. Nazishyiramo amazi yamaze gushya ubundi nkazireka zigatogota cyane cyane. Ubundi tugahita dupfundikira rero tukazireka zigatogota kuko zigatogota ariko zigashya neza. Sinababwenga inyama ngo zishya ari uko umuntu arangije nyine bihire rimwe no kurangiza gutotora za dodo. Mwabibonye ko inyama nazo zahiye pe. Dukomeze mwebwe ntihagire n'akanota n'akamwe kagucika. Ibindi bintu turi bwifashishe ngibi, izi ni sereri, ibi ni ibitunguru, ariko mwa bantu namwe iwanyu ibintu byarahenze gutya. Do ndebera poivro, iyi poivro ngaho murebe, izi nyanya mureba ni iza 200 nta kundi nyine tuzajya tuyakira gusa. Gusa njye mba mfite na sesitomati, nababwiye ko nkunda salisa ewana cyane cyane. Ubwo rero urumva inyanya ntacyo bintwaye kuba ari nkeya kuko njyewe ndaba mfite na salisa, harimo n'agasenda murabibona. Ubu tugiye kubitunganya nabyo, tugiye kubikata neza tubitunganye. Za dodo zacu zatogose zitse nyine uzicishamo akamamiyo ukazihindura kugira ngo nizari ziri hejuru nazo zishye. Urabibona ko nazihinduye zahiye neza, ariko njye ndazihisha cyane kuko ntabwo zijya zibura n'amavuta, ntabwo mba ndi buzikarange. Ndabereka uko nzigenza, mwebwe mukomeze mukurikire gusa. Guys inyama zacu zahiye tugiye kuziteruraho. Ikindi nari nibagiwe kubabwira ni uko muri kwa gutogosa inyama nazo buryo ujya ushyiramo uturungo duke, agatunguru, puwavuro na sereri, ubitogosanye birushaho kuryoshya inyama no gutuma zihumura neza. Ikindi nari nibagiwe kubabwira ni uko umuntu ashyiramo n'akunyu gake ku buryo n'umuntu akeneye kuhuta kuri no boyiro ayinywa iryoshye. Aha ibirungo byacu nabyo byarangije gutunganywa, ibitunguru, puwavuro na sereri ndetse n'inyanya zacu ngizo. Urabibona ko ibirungo nabyo twarangije kubitunganya. Guys ngiye ntago njye nkoresha ibirungo byinshi mubimenyere narabibabwiye. Ikindi agatungurusumu nako namaze kugatunganya kari mu isekuru mu gasekuru namaze kugasekura kanze nako ndakabereka. Ngako agatungurusumu nako
Ngaka. Murakabona. Ngaka. Guys, dodo zacu zahiye, icyo tugiye gukora turazaruramo. Mbaza ngo tugiye kuzishyira he? Muri aka gasekuru. Nababwiye ngo uyu munsi ni special. None se bashuti, mwebwe ikintu kigeze mu isekuru ntabwo mpita mutekereza icyo kigiye gukorerwa. Gahunda ni iyo, ni iyo. Ni ukuvuga ngo dodo zanjye iyo nzihishije ndazisekura. Mu magambo make, njyewe ndya dodo zimeze nk'isombe. Nibwo nzirya zindyoheye. Uzabigerageze nawe wumve ukuntu ziryoha. Igikurikiyeho ni ugusekura, ariko si no gusekura kuko ziba zahiye cyane. Urazinomba tu, urazinomba zikanoga neza. Kandi ikindi, gahunda ni ukuzinomba, ukazinomba zigishyushye. Iyo zinombye zahoze ntago havamo, ntago zinoga, zahoze kwa ntago zinoga. Uzinomba utsindagira. Safuriya tuyitereka ku mbabura. Ubu tugiye gukaranga inyama. Tugiye gushyiramo amavuta. Nkoresha utuvuta duke mwa bantu. Ntinya amavuta, ubwo mba hantinya amavuta. Kankoresha aya. Ushyiramo za nyama zacu. Kora ku buryo bya birungo washyizemo zitogosa bitari bugaruke murumva byahita bituma zishirira zitarafata irangi. Inyama zafashe irangi gaya. Kubera ko n'ubundi twe twazitogosheje zari zahiye. Ubwo rero tugiye gushyiramo imiti ibirungo. Byahiye neza, tugiye guhita dushyiramo sereri. Impamvu sereri zijyamo nyuma, murabizi ko zihita zikamura amavuta. Amavuta agahita ashiramo. Ese gahizi, hari umuntu uherutse kumbaza ngo se we ngukorera videwo zo guteka ngo kumbabura.
mwebwe mubibona gute yewe tangira gushaka gukora ino content na natekereje ku bantu bataragira ubushobozi bwo kugura gaze abantu nyine bagicana ku mbabura ndavuga why not ko nanjye mbabura nyifite ntajya mbereka cyangwa se kuko nabonye hari abantu abantu benshi bakora amavideo yo guteka hano mu Rwanda cyangwa se no hanze bakorera mu bikoni birenze byatanu ukabona hari abantu bashobora kubona ko hari ibikoresho badafite bigatuma batakwiga guteka cyangwa se babona izo video zitabareye ndavuga se why not njye ntakora video z'abantu nyine batafite ubushobozi bwo kugura imbabura cyangwa se badacana batafite ubushobozi bwo kugura gaze cyangwa se badacana kuri gaze cyangwa ku yandi mashyiga ya kijyambere ndavuga kubera iki ntakora video nabo bakisangamo ni muri ubwo buryo njyewe natekereje gukereya ino gahunda yo gutekera ku mbabura guys muri comment mumbwire nimba mwebwe mubona hari ikintu bitwaye hari ikintu bitwaye ubwo rero ukimara gushyiramo inyanya uhita ukora ka gatekinike nababwiye ko guhita ushyiramo umunyu kugira ngo inyanya zihite zibyara isosi umunyu ikindi kintu ukora utuma inyanya zishya neza ntihazemo bya bintu by'ibitirimu niyo mpamvu njyewe mpita nshyiramo umunyu kadupfundikire zishya inyanya zikaba zabyaye isosi hari umuntu ujya kumva ukumva aravuze ngo shangira ibyo kuri YouTube ngo byose ngo ni ibinyoma ngo ubundi buriya ngo kuri YouTube hari ukuri kubaho none se gayi ubu nibi nabyo ni ibinyoma si ibintu turi gukora ureba si ngizi inyanya urabona ko zahiye bya bintu biba bikomeye biba mu nyanya nyine iyo umuntu atazigize neza nta bikirimo byahuye n'inyama rwose bimeze neza hagezweho gahunda yo gushyiramo salisa iyi salisa nakwishyizemo kewe gukura salisa muri kariya kaboro biramvuna niyo mpamvu nikuzamo akayiko nkabanza nkayishyira ku kimamiyo nkabona kuyivanga n'ibiryo biraryoshye inyama zacu zahiye zimeze neza zafashe ikirungo ibintu ni oke hanyuma sasa nyuma yo gukora ibi ngiye guhita nshyiramo tungurusumu ngiye nyishyiramo nyuma kugira ngo umwimerere wayo tuwurye wuzuye tungurusumu nayo ngiyi urayivanga idahuye n'amavuta kugira ngo akamaro kayo kose ko kakabaye kabashe gukora aha twagiye sasa na ya tageti yacu tugiye gushyiramo iki ya dodo za dodo nizo tugiye gushyiramo ariko turabanza dukora isosi guys ntabwo duhita tuzishyiramo gutyo ko iyi ni ya boyiro nayibonye yes niyo turi buhite tubanza kuvanga muri ya sosi ubu hari umuntu uri kureba aka gasosi agahita avuga ati nka buriya biriya ni ibice agiye kuvangamo nko ku muntu cyane cyane wanga dodo ariko reka nkubwire ibaza icyanga cya dodo n'icyanga cy'inyama iyo bihuye bikora iki ubundi ayo matsiko niyo wakagize ngiye rero narayagize ndabikora biraniryohera koko mbaza ngo birisha iki birisha iki twagezeje igihe cyo gushyiramo dodo zacu dore ukuntu dodo zabaye si wagira ngo ni agasombe keza cyane
Mwese ubu ni ntimujya murya inyama muri mu isombe. Kandi hari abantu benshi bajya barya isombe bakavuga ngo iraryoshye. Ibaze ko hari igihe usanga bashyizemo na dodo. Ku bantu bazigura n'abari abantu bazitembereza. Burya utudodo tuba turimo kuko natwo ni intungamubiri. Guys. Wow. Bitangiye guhindura ibara ndabikunda nkundi ibara ryabyo. Wow. Kabaye agasombe. Neza neza cyane. Kabaye agasombe. Kararyoshye ewana. Noneho twabanje se muri ya sosi tugashyiramo umufa, wa mufa w'inyama twatogosheje. Sasa rero ubu hagiye gukurikiraho ya mazi twatogoshejemo dodo, niyo tugiye gukoresha isosi. Ntakongera gukoresha amazi asanzwe. Nonyuguze dodo zasigaye mu gasekuru. Nabibonye. Wow. Aka kantu muzi ikintu kiryoha kukarisha. Naje ndakibereka nacyo. Dodo rero zirabyimba zimera nk'isombe. Mwari muzi ko njyewe nzirya bwa mbere nasanze bashyizemo n'ubunyobwa. Noneho rero aha ngaha mwahita murira mbushyizemo. Ariko ngibi isombe nziza cyane iryoshye nziza nyuma nizo. Wow. Guys. Isosi yacu wasigaye kuyipfundikira igatogota ubundi tukayirya. Nta kindi. Iki tugiye kurisha kawunga. Turabirisha kawunga. Nayo ndaje. Ntabwo yo ndi bubere kuko bayiteka. Si byo se. Yo tuzayifatira umwami wayo. Ubwo rero twagiye turongera gusubira rero turi ku meza ndakeka. Hari ikindi se gisigaye? Naho ku meza. Hey guys, amafunguro yacu yabonetse. Hey. Dore kawunga. Ariko se kunatetse kawunga irashirara. Wow. Noneho tugiye kwarura. Bagiye kwarura ni isosi si ubwo. Turabyita isosi, turabyita isombe, turabyita gute? Wow, na ka gasenda karimo. Karimo. Ni isombe yacu, sosi yacu. Izi za nyama. Guys, ntabwo twakwibagirwa n'agasinda. So guys, ngiye kuryaho numve nakarabye intoki neza. Yewe rero kawunganyirisha intoki. Nkaba Nigeria. Wow.
Gavi zasigaye turyoherwe. Ibiryo biraryoshye, nawe nubirya uzambwira. Biraryoshye cyane, biba biryoshye. Wowe uzabigerageze gusa uzambwira. So guys, ndabashimiye rero. Nshimiye wakoze subscribe na utarayikora. Ndagushishikariza kuyikora kugira ngo dukomeze twese twunguke ubumenyi rega. Sibyo. Dukomeze twunguke ubumenyi. Dukomeze turye neza, tubeho neza. Nubona akantu na prodinze na ukigane. Ibintu birushaho kugenda neza. Ndabashimiye rero mwese ko mwakomeje kunyumva no kuntega amatwi. Iyi video yari ndende cyane, mwihangane nta kundi byari bugende. Imana ibahe umugisha. Mm-hmm.